Imbaraga Imana ibimane, Imana ibashyigikire, Imana ibahe kugirirwa neza, yimane ubugingo bwanyu n'imibiri yanyu n'ubwenge bwanyu n'urubyaro rwanyu n'ibihugu byanyu. Ni Evangeliste rero Hakizimana Theophile ugarutse mu ikiganiro. Dushima Imana yaturinze ikabana natwe. Nsengera muri New Jerusalem Temple, umushumba wanjye yitwa Francis, ariko uyu munsi nejejwe no gutanga ivugabutumwa ku isi yose. Mbazaniye ijambo rivuga ngo imbaraga z'umugambi w'Imana. Imbaraga z'umugambi w'Imana zihindura ibintu bikomeye. Imbaraga z'umugambi w'Imana zikura mu rupfu. Imbaraga z'umugambi w'Imana zisohoza icyo Imana yagambiriye. Imana iragambirira, yarangiza igasohoza, ariko we ntabwo wagambira ngo usohoze, kuko uri umuntu, nanjye ndi umuntu, ntabwo nagambira ngo nsohoze, ariko Imana iyo yagambiriye irasohoza. Imana yacu ishimwe cyane, haleluya. Reka dushime Imana. Data, mu izina rya Yesu Kirisito, Imana y'imbabazi n'utwe n'ubushobozi, urera kandi urahambaye, uteye ubwoba. Iyo uvuze biraba, wategeka bigakomera. Witwa Ndiho, ushobora byose. Nta muntu n'umwe wakubanjirije, nta n'uzaguheruka. Ni wowe wenyine uhindura amateka, ni wowe unyuranya ibihe, ni wowe upfusha ubusa imigambi y'inshakura, ni wowe utanga ijambo, ni wowe utanga kubaho, ni wowe utanga kurama, ni wowe utanga kugubwa neza. Waravuze ngo dusabe tuzahabwa, dukomange tuzakingurirwa, kandi dushake tuzabona. Ijambo ryawe ryarambwiye ngo ni wowe wenyine utajya ubura uko ugenza. Abandi bose babura uko babigenza, ariko wowe ntabwo ujya ubura uko ugenza. Reka twumve ijambo ryawe, Mana, kandi iri jambo tugiye kumva ridukomereze ubuzima, ridukomereze umutima, ridukomereze ubugingo, ridukomereze inzira yo gukiranuka, kandi ritwagure, ritwumvije ko umugambi w'Imana utajya uhinduka, kuko icyo yagambiriye iragisohoza. Imana yacu ishimwe cyane. Reka badusomere ijambo riboneka mu Itangiriro, ibice byaho, igice cyaho cya mbere, umurongo wa 26. Erifasi, Imana imuha umugisha. Karibu gusoma ijambo ry'Imana. Dusome mu izina rya Yesu. Ijambo dusanga mu Itangiriro, igice cya mbere, umurongo wa 26. Iravuze ngo iravuga iti: "Tureme umuntu agire ishusho yacu." Tureme umuntu agira ishusho yacu. Biravuze ngo Imana iravuga iti: "Tureme umuntu agire ishusho yacu, ase natwe, ase natwe, batware amafi yo mu nyanja, atware amafi yo mu nyanja, n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere, n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere, n'amatungo, n'amatungo, n'isi yose, n'isi yose, n'igikururuka hasi cyose." N'igikururuka hasi cyose. Imana irema umuntu Imana irema ngo umuntu agire ishusho yayo, agira ishusho yayo, afite ishusho y'Imana, afite ishusho niko y'Imana. yamuremye. Haleluya. Haleluya. Umugabo n'umugore niko yabaremye. Niko yabaremye. Imana ibaha umugisha. Imana ibaha umugisha. Imana irababwira iti: "Mwororoke mugwire, mwororoke mugwire, mwuzure isi, mwuzure isi, mwimenyereze ibiyirimo, mwimenyereze ibiyirimo, mutware amafi yo mu nyanja, mutware amafi yose yo mu nyanja, n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere, n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere, n'ibintu byose bifite ubugingo, n'ibintu byose bifite ubugingo byigenza ku isi." Kandi Imana irababwira iti: "Dore mbahaye ibimera byose byera imbuto biri mu isi yose, n'igiti cyose gifite imbuto zirimo utubuto twabyo, bizabe ibyo kurya byanyu. Kandi inyamaswa yose yo mu isi, n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere, n'ikintu cyose gikururuka ku isi gifite ubugingo, mbibahaye ibimera bibisi byose ngo bibe ibyo kurya byabyo." Haleluya. Haleluya. Biba bityo. Imana irema ibyo yaremye byose, nuko byari byiza cyane. Buragoroba buracya, uwo ni umunsi wa gatandatu. Amen. Haleluya. Amen. Ijambo riratubwiye ngo Imana irema umuntu. Irema umuntu. Mbere y'uko Imana ijya kurema umuntu, yaragambiriye. Yego, haleluya. Yaragambiriye. Imaze kugambirira, ishaka gusohoza icyo yagambiriye. Haleluya. Yagambiriye ikintu cyitwa umuntu. Irema umuntu, ibona ko kurema umuntu ari byiza. Si uko ari umuntu yaremye gusa. Bibiliya aho itangirira itubwira ukuntu Imana yaremye isi n'ijuru. Yarangiza ikadendeza inyanja, ikagenda irema ibintu bitandukanye kugira ngo ibyo bintu bizagire aho biva n'aho bizajya. Ariko nyuma yaho ibona ko atari byiza ko ibyo bintu byabaho ntawe ubiyobora. Irema umuntu. Haleluya. Irangije irema umuntu. Imaze kurema umuntu, iza no kumukura mu rubavu, imuremamo undi. Ni umugambi wayo. Rero nashatse kuvuga ngo imbaraga z'umugambi w'Imana. Haleluya. Imbaraga z'umugambi w'Imana zituma icyo yagambiriye igisohoza, kandi nta kintu gishobora na kimwe kwica umugambi w'Imana. Nagira ngo nkumenyeshe ijambo rikomeye: ikintu Imana yakubwiye cyavuye mu mugambi. Haleluya. Haleluya. Amen. Ibintu yakubwiye byavuye mu mugambi. Uburyo waremwe wavuwe mu mugambi. Haleluya. Akazi ukora kavuye mu mugambi w'Imana. Ni ukuri, amazina witwa yavuye mu mugambi w'Imana. Aho ugenda n'ibyo ukora byavuye mu mugambi w'Imana. Iryo torero wubatse ryavuye mu mugambi w'Imana. Abo bana wabyaye bavuye mu mugambi w'Imana. Akazi ukora, ubuzima ubamo, ni ibintu byavuye mu mugambi w'Imana. Mu mugambi w'Imana habamo uburinzi. Mu mugambi kubera ko iba yaragambiriye, iravuga ngo iki kintu ndakigambiriye kandi nzanakirinda, nzagiha n'ishusho, nzagiha n'ubuzima, nzagiha n'uburinzi, Haleluya. nzagiha n'imbaraga, nzagiha no gukomera. Bishatse kuvuga ngo icyo yagambiriye, haleluya, Haleluya. icyo yagambiriye irakirinda, icyo yagambiriye igiha agaciro, icyo yagambiriye ntabwo kigira impanuka, icyo yagambiriye ntabwo kiburizwamo, icyo yagambiriye nta muntu ukinyaga. Ni ikintu kiba kirinzwe kuko cyagambiriwe kivuye mu mugambi w'iki? Haleluya, W'Imana. w'Imana. Umugambi w'Imana habamo inkoni y'uburinzi. Mu mugambi w'Imana habamo amaso areba, agakurebera ibiri imbere yawe kugira ngo umugambi w'Imana utazangirika. Mu mugambi w'Imana habamo uburinzi mu rubyaro. Mu mugambi w'Imana habamo ubwenge. Mu mugambi w'Imana habamo kugirirwa neza. Impamvu ubona hariho benshi bagenda bahura n'intambara zitandukanye, umugambi w'Imana uba wabakuweho bitewe n'amayira bagiye baca, cyangwa ibibazo babayemo, cyangwa se ama stress bahuye nayo. Ariko ntibivuze ko Imana iba yakuyeho amaboko, kuko umugambi w'Imana ugumya ugenda ubarinda mu ntambara, urabarinda. Impamvu Abanyarwanda twarokotse, byari umugambi w'Imana. Haleluya, yego. Impamvu uyu munsi turiho ni ukubera umugambi w'Imana. Impamvu ugambirira ikintu ukagisohoza ni uko uri umwana w'Imana. Kandi kuba umwana w'Imana ni iki? Ni uko uri mu bantu bayoboye isi, kandi Imana yaragushyizeho nk'umuntu w'agaciro, uri umugambi w'Imana. Ni uko nawe muri wowe ugiramo umugambi, ukagambirira. Iyo ugiye gukora ikintu, uragambirira kugira ngo kizasohore. Nta kintu na kimwe ushobora gukora utabanje kugambirira. Kugambirira ni iki? Ni ikintu umuntu akura mu bitekerezo, yamara kugikura mu bitekerezo akagisanisha n'umutima, yarangiza agahuzanya n'abantu, yamara guhuzanya n'abantu akavuga ngo iki kintu nakigambiriye, ndashaka kugisohora, nkakimenyesha abantu, nkakibwira abantu, nkagikora gutya kugira ngo gisohore. Bishatse kuvuga ngo umugambi w'ikintu rero umuntu yagambiriye kigira agaciro, kuko aba yaragitekerejeho, aba yaragize ishyaka, aba yaragishyizeho icyo bita kukigenderera, akamenya uko azakirinda n'uburyo azabana nacyo. Imana rero nayo yaragambiriye, iravuga ngo tureme umuntu. Tureme umuntu. Icyo ni ikintu bita umugambi. Izo ni imbaraga zitwa umugambi. Umugambi urakurinda kubera ari uw'Imana. Umugisha Imana yaguhereye mu mugambi, ntabwo uwo mugisha ujya uriganywa. Amashuri Imana iguhereye mu mugambi ntabwo ashobora kuriganywa. Reka nkubwire, wowe wize ukaba ufite diporome, wowe warangiza amashuri, ibi bintu byose byavuye mu mugambi. Kuvuka kwawe byavuye mu mugambi w'Imana. Ndaguhanurira nkubwira ngo ibyavuye mu mugambi w'Imana ntabwo bishobora kuriganywa, kubera ko waremwe n'Imana bivuye mu mugambi wayo. Icyo yagambiriye kuri wowe ni ukukurinda, icyo yagambiriye kuri wowe ni ukuguha umugisha, icyo yagambiriye kuri wowe ni ukuguhesha agaciro, icyo yagambiriye kuri wowe ni ukutaguteza rubana, ni ukuba umuntu udasanzwe, ni ukwakira umugisha n'imbaraga no gukomera no kugubwa neza, ukakira amahoro n'uhumure. Umugambi w'Imana harimo ubuzima. Mu mugambi w'Imana harimo iriba. Amen, amen. Mu mugambi w'Imana harimo isezerano ningitaya bofone medrayi. Haleluya. Mu Amen. mugambi w'Imana harimo uburinzi. Mu mugambi w'Imana harimo ijambo. Mu mugambi w'Imana harimo kugubwa neza. Mu mugambi w'Imana harimo icyerekezo. Mu mugambi w'Imana harimo imbaraga z'Umwuka Wera. Mu mugambi w'Imana harimo ubutabazi bukomeye. Hallelujah. Haleluya. Amen. Herivasi, Yes. kuvuga kwawe byari umugambi w'Imana. Kuba uhagaze uyu munsi biri mu mugambi w'Imana. Kuba warize amashuri biri mu mugambi w'Imana. Hallelujah. Ibintu biri mu mugambi w'Imana ntabwo bijya biburizwamo. Ni ukuri. Umugambi wanjye waburizwamo, uwawe waburizwamo, uwa papa na mama waburizwamo, uw'imiryango yaburizwamo, uw'igihugu waburizwamo, ariko umugambi w'Imana ntabwo umugambi w'Imana waburizwamo. Ntabwo Humura. waburizwamo. Ikintu Imana yakubwiye cyose kivuye mu mugambi wayo kizasohora. Icyo yategetse cyose kivuye mu mugambi wayo kizasohora. Dusomere Esiteri, sorry, dusomere Matayo igice cya 1, murongo wa 25, wihutisha cyane, hanyuma dusobanure imbaraga z'umugambi w'Imana neza. Kadusome mu izina rya Yesu Kirisito. Haleluya. Ijambo ry'Imana riri muri Matayo igice cya 1, 25, biravuze ngo: "Ariko Ariko ntibaryamana. Ntibaryamana. Arinda ageze igihe yabyariye umuhungu. Arinda ageze igihe yabyariye umuhungu. Amwita Yesu." Amen. Haleluya. Amen, amen. Imbaraga z'umugambi w'Imana zikora inanga mu mugore, akavuka nta muntu waryamanye nawe. Haleluya. Izo ni imbaraga ziri mu mugambi w'Imana. Mu mugambi w'Imana, umugabo atahuye n'umugore, umwana akavuka, uwo ni Yesu Umukiza watuvukiye. Izo zari imbaraga z'Imana zavuye mu mugambi wayo. Ariko mana, Huuu! Mu mugambi w'Imana harimo gukomera, harimo kugubwa neza. Lekitaya bi ewaya bo efone ma edra rima taya bini stayiri. Mu izina rya Yesu, Imana igutegekera umugambi. Umva, twabaye umugambi w'Imana twebwe. Turi umugambi w'Imana. Ibyo ubamo ni umugambi w'Imana, amazina witwa ni umugambi w'Imana, ubuzima ubayemo ni umugambi w'Imana. Yewe mugabo watangiye bizinesi ariko ukajya ubona ibintu biranga, nubwo ubona byanga, umugambi w'Imana nyine urarwanywa, ukanyeganyezwa, imiyaga ikaba myinshi, ariko umugambi w'Imana urakomeza. Umugambi w'Imana ugira ijambo. Umugambi w'Imana ugira uburinzi, umugambi w'Imana ugira imbaraga, umugambi w'Imana urabohora. Umugambi w'Imana watumye Abisirayeli bava muri Egiputa bagera muri Kanani, wo wari umugambi w'Imana. Umugambi w'Imana wasohoye Saduraka, Meshake na Abedinego. Ni ibintu Imana yari yagambiriye kugira ngo yereke Nebukadineza ko Imana ifite amaboko n'ubutware. Haleluya. Amen. Umugambi w'Imana watumye agasuzuguro, haleluya, Amen. k'Abanyegiputa kadabasha kugira ijambo by'iteka, kubera ko umugambi w'Imana ufite kugira neza. Umugambi w'Imana ukurinde. Amina. Umugambi w'Imana ugukomeze. Umugambi w'Imana uguhesha agaciro. Umugambi w'Imana ukwimane. Umugambi w'Imana uguhesha ijambo, umugambi w'Imana uguhesha akazi, repi refone medra. Umugambi w'Imana uguhesha intebe y'akazi. Umugambi w'Imana uguhesha urubyaro. Yosefu hano baratubwiye, haleluya. Amen. Matayo igice cya 1, umurongo wa 25, ngo asama inda ngo atari yaryamana n'umugabo, ngo arinda yibyara atari yaryamana n'umugabo, ngo arabyara, abyara umuhungu witwa Yesu. Uyu wari umugambi w'Imana. Haleluya. Amen. Umugambi w'Imana uhindura ibintu. Umugambi w'Imana utuma ntawe ukumenyera. Umugambi w'Imana utuma ukomera. Umugambi w'Imana utuma wimanywa n'imbaraga zayo. Imbaraga z'umugambi w'Imana zigusobanurira ibyagucanze. Umugambi w'Imana ugushyigikira, uguheshe gakondo yawe. Umugambi w'Imana utume umenyekana, umugambi w'Imana utume abana bawe umva, abo bana bari mu mugambi w'Imana, nibarerwe n'umugambi w'Imana. Haleluya. Amen. Barererwe mu mugambi w'Imana. Urwo rugo wubatse ruri mu mugambi w'Imana. Kwitwa iryo zina ryaje ari umugambi w'Imana. Iyo ntebe y'akazi wicayeho ni umugambi w'Imana. Ubuzima ugendamo ni umugambi w'Imana. Abo ugendana nabo ni umugambi w'Imana. Byose byavuye hehe? Mu mugambi w'Imana. Imana igushyigikire kandi kwambika imbaraga. Uwo mugambi w'Imana ugusohorereho, ukubere uburinzi bukomeye. Reka nkubwire, iyo ari umugambi w'Imana urarindwa. Kubera ko ari umugambi w'Imana, ntacyabihungabanya. Umugambi w'Imana watumye Yosefu agira ubwoba bwo kwegera Mariya. Mariya asama inda y'umwuka, arayibyara kubera umugambi w'iki? W'Imana. Haleluya. Amen. Umugambi w'Imana ukwimane, uguhindurira izina, ukumenyekanishe. Umugambi w'Imana utuma izina ryawe rikura. Umugambi w'Imana utume ugubwa neza. Umugambi w'Imana utume indwara urwaye mu mubiri wawe uyibwire ngo: "Jyewe navuze kubw'umugambi w'Imana. Imana yandemye ari umugambi yangiriye, niyo mpamvu wa ndwara ukwiye gusohoka. Jyewe ubwanjye n'izina ryanjye ndi umugambi w'Imana. Mvira mu buzima wa ndwara we, mvira mu buzima wa gifu we, mvira mu buzima wa maso we, mvira mu buzima wa nyama zanduye we, mvira mu buzima wa myuka mibi we, mvira mu buzima wa terabwoba we." Wirukane iyo migambi y'incakura, kuko hari umugambi kuri iyo migambi yose, kandi uwo mugambi ukaba ari wo uhatse iyindi. Haleluya! Haleluya! Mana ikuremera umugambi wo kwakira. Mana ikuremera umugambi wo kugirirwa neza. Mana ikuremera umugambi wo kugira igitinyiro. Mana ikuremera umugambi wo kugira igikundiro, iguhindurire izina, ikwambike kugubwa neza, ikwimane mu izina rya Yesu. Nitwa Hakizimana Theophile Evangeliste. Amen. Imana dushyire ko bahanuzi ngo duhanurire amahanga yose. Tukaba turi kuvuga ku ijambo rivuga ngo Imana yagushyizeho uri umugambi wayo. Ibyo ubamo byabaye ari umugambi w'Imana, kandi umugambi nturwanywa. Kubera ko Abisirayeli bari umugambi, ntabwo barwanyijwe. Kubera ko Saduraka, Meshake na Bedenego bari umugambi, ntabwo barwanyijwe ngo batsindwe. Cyakora bagiye barwanywa, ariko ntibatsindwa, kubera ko byari mu mugambi w'Imana. Umugambi w'Imana ntacyo wubasha. Rero tinyuka, wambara imbaraga, yewe Siyoni we, rabagirana, gubwa neza, Imana ikwimane, kuko uri mu mugambi w'Imana mu izina rya Yesu. Nahanuriraga ubuzima bwawe nkubwira ngo uri umugambi w'Imana, uhumure, ntacyo uzaba. Haleluya. Ntukitandukanye n'Imana, uri umugambi w'Imana, humura. Imana ibaha umugisha. Nimero ni ya yindi: 07812918 9. Iyindi ni 078281 haleluya, 128. Imana ibaha umugisha. Yari Evangeliste Hakizimana Theophile. Imana ibaha umugisha. Shalom.